urakoze data wa twese, duhaye impano yo kubona uyu mugoroba ngo dutangire isabato turi itsinda ritubutse, izina ryawe rihimbazwe. Kwegere ngo kandi kwegereze n'umwuka wawe, nako dukundire tukwegere, kandi ibyo tumazemo iminsi muri iyi minsi 6 by'umubiri urwirukanko bitewe n'iki gihe kibi, tugiye gushobora mwami wacu kuzana imitima hafi yawe ngo dutangire isabato nabera tubishimire izina ryawe. Ngaho kiza imibiri n'imitima kandi uvuge ijambo ryawe turyumve, tubisabye mu izina rya Yesu. Turashimira Imana rero duhaye impano y'umugoroba, turi bazima, izina ryawe nirihimbazwe. Izina nisera bikira murayazi. Rero reka tuganire ijambo ry'Imana kuko tubonye umugoroba mwiza. Ikitabura kuvugwa nuko turi mu minsi y'imperuka kandi isi nayo ikaba iri kurangira, bikaba bikwiriye ko abantu b'Imana barushaho kwitegura, kandi abantu b'Imana bavugwa ni abateraniye aha kimwe nuko n'ahandi hari abandi. Ngo ni wowe utureba, ni wowe utwumva, ni wowe tuvugana muri uyu mwanya, kugira ngo ijambo ry'Imana nawe wisengere rize kugira uruhare mu mutima wawe. Rero tugiye kuganira isomo riboneka muri Matayo igihe cyaho cya 13 umurongo wa mbere. Hari ijambo rivuga ngo umugani w'umubibyi. Umugani w'umubibyi. Yesu yakundaga kwigisha, akigishiriza mu migani, agafata icyitegererezo n'urugero ku by'abantu bari kureba, byashobora kubafasha, byashobora kubakuza, byashobora kubungura, byashobora kugira icyo bibamarira, bikanabahindura, kugira ngo muri iki gihe nangwa se muri icyo gihe yabivugaga no mu gihe kizaza, ubwo turavuga kino gihe, no mu gihe kizaza bizabashe kububaka no kubafasha. Muri uyu mwanya rero yumva ari ijambo rimenyerewe, rinaranditse, uraje ugenda urigarukaho, ni rivuga ngo umugani w'iki umubibyi. Ku isi aho dutuye, aho twanyuze, twabonye aho abahinga bahinga. Ntabwo washa gutera ingata z'ibijumba uvuge ngo ugiye kubiba, ntabwo washa gutera imici y'amateke uvuge ngo ugiye kubiba. Oya, nta nubwo washa gutera n'ibishyimbo uvuge ngo ugiye kubiba. Ahubwo hari imyaka ibibwa, cyane cyane ni amasaka n'ingano, ibyo abantu bakunda kubiba turi kujana. Rero Yesu nawe yakeneye gukoresha uyu mugani w'umubibyi ngo ubice inyunganizi ku itorero, inyunganizi ku bantu b'Imana barimo nje nawe muri iki gihe no mu gihe kizaza n'abandi bazakurikiraho. Uyu mugani w'umubibyi iyo bawuvuga baba bashatse kwerekana ni teste general, ni ikigeragezo rusange cyerekana uko itorero rimeze n'abaririmo uko bameze. Nta n'urundi rubanza rurenze kwiga umugani w'umubibyi ukawusobanukirwa, byaguha ubuzima bw'itorero ukabumenya, byakumenyesha aho ugeze mu by'umwuka, byatuma umenya uko uhagaze, byatuma uva aho uri ukegera imbere. Umugani w'iki mwabyumvise? Umugani w'umubibyi. Hari abantu rero bagwaye bakunda kurwara indwara z'agahararo, ariko reka mbabaze, nubwo waba wafunguye imyenda mishya uyu munsi, ariko ubwo uzayambara rimwe, ikindi gihe ntabwo uzayambara, uzayirambirwa. Uzongera kuyambara se? Nk'uko mwanariye no mu kanya mukaba murarya, kandi n'uyu munsi mwariye, ariko mu kanya ntibaza n'ibyo mwariye, muravuga ngo kuva mwarabiriye ntabwo murabijya, ibyo murabivuga. Ni iki kigutera kurambura muri Bibiliya ugasanga warahasurinye, wahaciye akarongo, ubwo kumva dosiye zawe naho zigenze zirangiye? Kuki wumva zirangiye? Ngo ni muri Matayo ngo 5, ngo none zirangira zite kandi hagihari nawe ugihari? Haranditse ngo uwo munsi Yesu asohoka mu nzu, yicara mu kibaya cy'inyanja, abantu benshi bateranira aho ari, bituma yikira mu bwato, yicaramo, abantu bahagarara mu kibaya, abigisha byinshi, abacira imigani, aravuga ati umubibyi yasohoye imbuto. Umubibyi yagenze ate? Yasohoye imbuto. Yikiye mu kibaya cy'inyanja, asohotse mu nzu, rubanda ruteraniye aho ari, arabitegereje, amenya icyo babuze. Ntiyabigisha ubuhanuzi bwo kugaruka kwa Yesu, ntiyabigisha ibinyamaswa kandi si uko atarabizi, ntiyabigisha
ibindi abona bakwiriye gufashwa na kino cyigisho cy'imigabane ine. Imigabane ingahe? Ine. Cy'imirima y'amoko ane, cy'abizera b'amahara kune, cy'abayoboke b'amahara kune, cya wowe nanjye natwe. Amahara kungahe? Arasohoka arabigisha, maze avuga ngo iki ku murongo wa 4, aravuga ngo uwo mubibyi akibiba, zimwe zigwa mu nzira, inyoni ziraza zirazitoragura. 5, izindi zigwa ku kara kadafite ubutaka bwinshi, uwo mwanya ziramera kuko ubutaka butari burebure, izuba rivuye ziraraba, maze kuko zitari zifite imizi ziruma. 3, izindi zigwa mu mahwa, amahwa araruka arazinika. Zireze arazinika. Izanyuma, izindi zigwa mu butaka bwiza, zera imbuto, imwe 100, indi 50, indi 30, bityo ufite ugutwi yumva niyumve. Ufite ugutwi yumva nagenza ate? Arangije kwerekana cyo nabwiye ngo ni ikizame rusange, test general y'itorero yo kwereka abakobwa baje muri ubu butumwa. Iki kigeragezo navuga ni urukuramendo, rukereka abagore baje muri ubu butumwa, abagabo baburimo, abakire baburimo, abakene baburimo, abantu babuyobotse. Yino niyo test general abantu b'Imana bageragerezwaho. Bagenza bati ushobora kugera ku itorero ukamenya ngo ni rizima, abizera baririmo barakura, barahindutse, ababatijwe barabatijwe koko. Ese bimeze bite? Nukubasobanurira umugani w'umubibyi, ukaburangije kubakora mu bupagani ubashize mu Bukristo, ukaburangije kubakora mu bukonje ubashize mu bushuhe, ukaburangije kubavana mu kazuyazi ubagije mu bugorozi, ukaburangije kubakura mu burangare, noneho bagahinduka abasore n'abakobwa ababwiriza ubutumwa bwiza, bazi intego n'icyerekezo cyabo. Uwuhe mugani w'umubibyi? Kuko izambere arazisohoye, abibye gutya ziguye mu nzira inyoni mwumva zijwigira muri ibi biti biraha ngo ziraza zirazitoragura. Kandi umubibyi ni umubwiriza butumwa, imbuto ni ijambo ry'Imana. Sawa bishingiye? Umubibyi ni umubwiriza butumwa, imbuto ni ijambo ry'Imana, umurima ni imitima yacu. Ni imitima y'abandi? Ni imitima yacu. Bibiliya ivuga umurima w'umutima mu buryo bufungiye kure, ku buryo byakubabaza uramutse ubisobanukiwe, uburyo umutima gufite ibanga ariko gugasahurwa n'inyoni. Ugasahurwa n'iki? N'inyoni. Kuko ndetse mu gitabo banza n'intekerezo n'ijyumuka bihagaze neza ntabwo kishe bwangu, harimo amagambo ari kuvuga ngo Imana yashize mu bwonko mu mutima w'umuntu icyumba Satani atakwinjiramo, kirimo. Kigenze gite? Kirimo. Bigenda bite ngo ashiremo ubusambanyi ngo ni wowe wakinguye? None aho hantu Satani atakwinjira ni hafi? Ni kure? Ni hafi? Ibaze. Ariko kubw'uburangare bw'abasore n'abakobwa, abagabo n'abagore, abakire n'abakene, abagufi n'abarebare, inzobe n'urukara, baje mu itorero ngo umubibyi akabiba, n'umubwiriza w'ubutumwa, ijambo rikinjira mu mutima yabo, bakarirekeraho badakinze, Satani akaza nk'inyoni akagenza ate? Akaritoragura. Niba inzu wayikinga, nyirayo akiringira ko ibintu birimo bifite umutekano, mbese na Satani yabura hanyura ngo aje mu nzu? Inzu ikingishiye serire yubatse neza, Satani yabura hanyura ngo aje mu nzu? Ubwo inzu ikinze abajura batakwiba, none ariko umutima wo ufite hatagenza ate? Hatagera nyina watagenza ate? Adashaka. Ubwo ibyo wumva byanze nuko ari wowe wasize inzu igenza ite? Irangaye. Uramutse bikunze, umutima wawe ari wo murima wawe ukawurinda, imbuto zaguyemo ryo jambo ry'Imana ntabwo inyoni zarisahura. Ntaho zagenza zite? Bitewe no kudakinga, inyoni zararijana. Iyo ngeze ahanje numva ari ibintu byagutse birenze nuko umuntu yabisobanura ngo mu kanya gato abarangije gusobanura ikigisho ngo cy'umugani w'umubibyi. Biragoye bitewe nuko imitima idakinze. Ujya ubona umugabo agiye yagera mu muhanda akambara nk'abandi bagabo, ukabona umuntu aragiye yagera mu nzira akajya nk'abandi bantu asanze, akabona umuntu aragiye nawe agahanga nk'uko abandi. No kubunana ujya ubona abantu bataye umutwe. Inyoni ziraza zikagenda ziti zikatoragura izo mbuto, mbese zatoraguwe n'inyoni zabanza zanamera. Mubibyi arahungukiye se? Agenza ati
umubibyi arahombye. Uyu mugani w'umubibyi niryo bara ry'ibyo kwizera mu itorero, niryo bara ry'ibyo kwizera mu bantu. Nuko ngo bitewe no kutaba amaso ngo abantu b'Imana basenge kandi bugarire amazu yabo, erega nk'uko umuntu abyuka akambara niko yaragomba kubyuka akanasenga. Yambyibuka umupasitori umwe baramubwiye ngo aza ni mu byigisho gari ngo iki cyumweru ni cyo gusenga, none gamuntu w'Imana uyoboye itorero ry'abantu benshi, ni wowe uzigisha ikigwa kivuga ngo gusenga ubudasiba. Ubutagenza bute? Gusenga ubudasiba. Umuntu w'Imana ngo yaratasha ahangayitse cyane ko ngo yari afite umuja mu rugo, umukozi mu rugo, ngo agera ubwo kubivugira mu mutima bimurenga, arangije arabisohora ariganyira ngo ariko iki cigisho ndahera hehe? None se gusenga ubudasiba ntago abantu bazongera kuja mu soko? Ese ntago abanyeshuri bazaja ku ishuri? Ese ntago abubutike bazayakingura? Ese ntago abantu bazongera kwahura inka? Gusenga kandi ni ngombwa ko ncigisha kuko nyoboye umukumbi mugari cyane. Kandi ni ijambo Yesu yagenza, ni ijambo Yesu yavuze. Umukobwa wari uraho w'umunyamirimo ngo abonye yahangayitse aramubwira ngo ariko njyewe iyo ngiye kuryama ngo nkuramwe imyambaro, narangiza nkabwira Imana ngo nshoboye gukura nk'imyambaro ariko sinashobora gukura ingeso mbi mu mutima, ngaho zimvanire mu bugo nkaba ndasenga. Urabyumva? Ngo niyo mbyutse nuko mbigenza, ngiye gufata umukubuzo ngo nkubure ikibuga cyangwa se ngafata ya myambaro nkayambika, ngo mbwira Imana ngo nshoboye kwambika umubiri ariko sinashobora kwambika umutima wambaye ubusa, ngaho nyine twakuranira kwa Kristo. Ntabwo uwo muntu abasenze. Uyu murima, uyu mugani w'umubibyi ni icigisho kigari cyane. Dukwiriye kuhagera tukaba nk'abantu bafite imyota, tukamera nk'uko ubona amatungo n'inka zigeze ku bwato zigiye gushoka, zarangiza zigashoka zitsikamiye. Nk'uko ubona wahuye amatungo yarashonje akarisha, uhageze ugasoma Matayo 13:1 ngo umugani w'umubibyi. Umubibyi ni umubwiriza butumwa, ni uwigisha ijambo ry'Imana, kandi umurima abahizi bibamo ntabwo ari guno musozi w'ikaru n'uyu musozi, ahubwo ni imitima y'abandi yacu. Ese zaguyemo inyoni zizahura nizira ziba ziri kuvugira mu minuberi? Oya, ahubwo ni biriya Satani ashira ku nzira. Abandi batwawe na meshe barasawe ntabwo basahuwe, abandi batwawe no kunywa ibisindisha, abandi no kurya nabi, abandi no kwambara nabi, abandi no gushaka ubutunzi, kugeza ubwo n'abarindumwa babireka, n'abasengaga babivaho, n'abigishaga babireka, n'abasomaga batakibirimo kuko imitima yabo yagenze gute? Yarasahuwe. Aho ugomba kuhagera ukabaza umwuka wabyandikishije. Hajya ubwo wandikishaga ahangaha inyoni zirazitoragura, ni izi ngizi zitamba ahangaha? Oya, ubwo ni Satani n'abadayimoni baza gusabira ijambo ry'Imana. Ugasanga abantu ntabwo bagikomeye mu byo kwizera, uwakumburaga ijuru bikagenza bite? Bikarangira. Kugeza ubwo ubu n'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka biri kwadukana abantu, yarangiza bakanihumuriza, aho kongera gusanga ngo bongere umwete, ahubwo bagakaza umurego mu majambo yabo. Ariko hirya hari ijambo riri kuvuga ngo mu rwandiko rwa Yohana igice cya 3:15 riri kuvuga ngo kandi isi irashirana no kwifuza kwayo, ariko umukiranutsi wanje gukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Ikanze turisome byaducitse rwose muri ihangana. Ni Yohana aravuze ngo iki? Gatatu, reka turebe ko ari 3, maze iri jambo tuze kurisoma muri izi nzandiko za Yohana. Ni byiza ko turisoma kuko yaryanditse hari icyo agambiriye kutugezaho, kandi ni byiza ko natwe turireba. Ni urwandiko rwa Yohana ukirigiye hirya, kandi isi irashirana no kwifuza kwayo, ariko ukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Ariko ukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Sawa, ubwo rero ndumva ariko naho ngaho ni nka 2:15 nko kureba muraza kuha. Yego, 2:15 Yohana ya mbere. Nimugakunda iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi, ukunda Data wa twese niko bakukiri muri we. Umuntu nakunda iby'isi, ukunda Data wa twese aho kuba kukirimo, kuba kwaravuyemo, kuba kwaragiye bitewe no gukunda iby'isi. Kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri, ari irari ry'amaso, cyangwa kwibona ku by'ubugingo bidaturuka kuri Data wa twese, ahubwo bituruka mu isi. Kandi isi irashirana no kwifuza kwayo, ariko ukora ibyo Imana ishaka azahoraho
azahoraho iteka ryose. Nubwo abantu bakataza mu majambere bateye imbere bashaka ibyabo bunamye bunikirije bashaka ubutunzi icyubahiro gushimwa, isi irashirana no kwifuza kwayo. Isi irashirana no kwifuza kwayo. Kwiga menshi irashirana no kwifuza kwayo. Kwambara ukabegwa irashirana no kwifuza kwayo. Gutura ukamenyekana irashirana no kwifuza kwayo. Uyu mugani muzawukomeza namwe mu usome. Bavuze ngo reka tuwusobanure muri magufi. Murongo wa 18 nuko nimwumve umugani w'umubibyi wumva wese ijambo ry'ubwami ntarimenye umubaraza agasahura ikibibwe mu mutima we, uwo ni usa n'isibibwe mu nzira. Twabisobanura. Umubi ni uza akabisahura icyabibwe mu mutima akakijana, ugasanga umuntu ibitutsi ntibikimutera ubwoba, kujagagura ntibikigutera ubwoba, kukisabato ntibikigutera ubwoba, kubesha gato ntibikigutera ubwoba, kugendana n'abapagani ntibikigutera ubwoba, kuhindura inshuti zawe ntibikigutera ubwoba, mbese ugasanga abantu barahororoka. Izo zabibwe hehe? Mu nzira ziracyarimo, inyoni zaraziriye. Gusa umurima wa kabiri noneho ndahava ntabajije ntagusigiye icyo kwibaza. Ese ahari uyu murima si wo waba ari uwanje? Ese ahari uyu murima si wo waba ari uwawe? Ese ahari ubu bwoko bw'uyu murima bwaba buturimo? Tutambuke umurima wa kabiri. Kandi usa n'izibwe kukara, uwo ni we wumva ijambo, uwo mwanya akaryemera nezerewe, ntagire imizi muri we, maze agakomera umwanya muto. Iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganyiriza cyangwa kurenganya azira iryo jambo, uwo mwanya biramugusha. Bigenze bite? Biramugusha. Uwo nawe akabavuyemo. Uwo mutima ngo mwitorere urimo, uwo murima mwitorere ugenze gute? Kubera iki tubisoma umuntu wese akumva biririya? Oya, ahubwo hano ni isuzumiro. Kandi imitima yacu niyo barwayi turi kujana, ni isuzumiro. Imitima yacu niyo barwayi. Imana ibikeneye ko buri wese yisuzuma, ukikozaho urutoki. Turasubirayo, haranditse ngo kandi usa n'izibwe kukara, uwo ni we wumva ijambo, uwo mwanya akaryemera nezerewe, ntagire imizi muri we, maze agakomera umwanya muto. Iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganyirizwa iryo jambo, uwo mwanya biramugusha. Uwa gatatu, kandi usa n'izibwe mu mahwa, uwo ni we wumva ijambo, maze amaganya y'isi n'ibihendo by'ubutunzi bikaniga iryo jambo ntiryere. Bikaniga iki? Iryo jambo ntiryere. Hano haguye abantu benshi. Kuri uyu murima wa gatatu haguye abantu benshi. Muri Luka 23 umurongo wa 34 haravuze ngo ariko mwirinde imitima yanyu yo kwemererwa n'ivuto no gusinda n'amaganya y'isi, uwo munsi ukazabatunga. Uwo munsi ukazagenza ute? Ukazabatungura. Kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose umeze nk'umutego. Ngo nuko rero muje muba maso, muje mugenza muti, nuko rero muje muba maso, mwirinde, niko Uwiteka ari kuvuga. Uwo munsi uzatungura abantu bangana iki? Benshi. Mwirinde imitima yanyu itaremererwa n'ivuto, uko nukurya no gusinda, uko nukunywa amaganya y'isi. Hari abantu benshi ku maganya y'isi ajatera abantu kubyuka ndibasenge. Abaganya y'isi ni yari gutuma umugabo ari kwica umugore akamugambanira ngo nakunde anezeze umubiri. Amaganya y'isi akubiyemo byinshi. Uwanyuma tukimukira ahandi, uravuze ngo kandi usa n'izibibwe mu butaka bwiza, uwo ni we wumva ijambo akaryemera akarimenya, akera imbuto imwe 100, indi 60, undi 30. Umwami Imana ahimbazwe cyane. Bavandimwe, aya magambo ateye ubwoba ndetse kandi arahenze cyane. Arahenze cyane mu buryo bunakomeye cyane. Buriya muri aya magambo y'ubusahuzi Satani agenda asahuza imitima y'abantu, buri wese aba yaramupangiye ibishuko n'ibigeragezo. Azi intege nke za buri wese, azi n'ahantu umuntu akunda kunanirwa. Kumutsinda ngo nukureba kuri yasi yindi, ngo nukureba he kumutsinda, ngo nugushobora gukura ibyiringiro mu isi ukareba mu isi yindi, mu isi y'ahazaza. Nibwo buryo bwo gukira ibi bishuko bya Satani. Mu bifuzwaga ibihe byose, kibizo cya 31 page 313 paragrafi yaho ya 3 baranditse ijambo rivuga ngo all who choose Christ's kingdom of love and righteousness and peace, making its interest paramount to all others.
are linked to the world above, and every blessing needed for this life is theirs. Abantu bose bamaze guhitamo ingoma ya Kristo, ingoma yande, ingoma ya Kristo, ubwami bwa Kristo, ariko ubwami bwo gukiranuka, ubwami bw'amahoro. Ubwami bwo gukiranuka niki? N'amahoro. Ngo bene abo basa naho bazirikiye ku isi yindi, basa naho bagenza bati bazirikiye ku isi yindi. Iyi si bayigendamo ariko batayirimo, bayicumbikamo nk'abashitsi nyine, nk'abagenzi. Ntabwo wabona yatwawe n'imyambarire, ntiwabona yatwawe n'imirire, ntiwabona yatwawe n'imperuka ngo arekeshwe umurimo nuko abandi bubatse neza. Oya, bene abo ngo basa n'abaziritse ku isi yindi. Abo bene abo ngo yindi, kandi umugisha wose bakeneye muri ubu buzima bw'ahazaza n'uwabo ntibashobora kuwubona. Ngo iki? Imigisha dukeneye muri ubu bugingo, buno bwa this life, buno buzima dufite, ntibashobora kugenza bate? Ntibashobora kububura. Ibi mubona Imana yashizeho aya mazu ni nk'uturestora Imana yadushiriyeho, ngo abagenzi bari ku Siyoni nibahagera bazabona aho bacumbika. Ikaguha karima ngo uvanemo ibyo biteke, uvanemo ibyo bishimbo, uvanemo ayo masaka, ngo bigutere guhimbaza Imana no kuyikorera. Wegera imbere aho kugira ngo bikuzigame. Ngo bigenze bite? None abantu batazirikiye kuri hasi yindi, yeza enkare y'ibirayi cyangwa se kare y'ibirayi, ubwo akaba aretse kuzasha kuzindukira mu materaniro, ubwo akaba baye umupompi wa karunduza. Murabireba? Ubwo aho kugira ngo muri resitora usanzemo ibyo kurya by'amoko menshi, byatumureka kujya ugiye ngo naho ibirayi bireze, ngo na moto nguri kuveresa neza, ngo na murengo uri kwinjiza, ngo ngitana ngo kiri kwinjiza, ngo ibyo kongera gukora Imana bikagenza bite? Bikabura. Ubu tukaba turi kukunegosiya nawe ngo uzigisha amateraniro bunaka, kandi ibyo ari nk'agahamba Imana yashiriyeho abagenzi bagiye mu ijuru. Ngo utazabura ipantaro ukazavuga ngo wabuze gukorera Imana, utazavuga ngo waraburaye ubu uri gukurikira Kristo. Nyaboneka abo duhanganye nabo ni abanzi b'uburyo bune, kandi batwonera imirimo y'uburyo bungahe? Bune. Ababonye guno se babona guriya, abonye gura se babona guriya. Murabe maso. Hepfo baranditse ngo ntabwo bashobora kubura. In the book of God's providence, the volume of life, we are each given a page. Baravuze ngo mu gitabo cy'ubutabera bw'Imana, mu gitabo cy'ubutabera bw'iki? Bw'Imana, ngo volume y'imibereho ya buri wese, umuzingo w'imibereho ya buri wese urimo ugenza ute? Paje ya none dore burije bagiye kuyituruna. Ubwo marayika wandika agiye kubirindura. Bwakeye bute? Bagiye mu mavuna, bari banezerewe se, biteguye isabato bate, bari gutongana se, bari guteka, bari gutererana se, bahanahananye se, biganyiye se, bimeze bite? Paje ya none wa muntu we, marayika agiye kuyituruna. Arubirindura n'iki rupapuro? Se wakwifuza ko arubirindura n'amaganya? Wakwifuza ko rubirindurwa ruhi ibyaha biticujije? Wakwifuza ko rubirindurwa ruriho urwango? Wakwifuza ko barubirindura ruriho gukeka? Wakwifuza ko urupapuro baruturuna ruriho kwirarira? Paje bagiye kugenza bate? Ubwo ibyejo ni ibyejo, ibya none bigenze bite? Biratambutse. kandi mu gitabo cya tragedy baranditse ngo n'abagwanyi bakomeye ku isi, les plus conquérants de la terre, abagwanyi bakomeye ku isi, ngo ntibashobora gukura agapaje na kamwe muri kino gitabo marayika yandika kuri buri munsi, ngo ahubwo imbere y'Imana bene ibyo twakoze ngo bitubukira imbere y'Imana nk'uko uruhanga rutubukira imbere y'umufotozi. Nk'uko uruhanga rugenda rutubukira imbere y'umufotozi. Wakwifuza ko bigenda bite bavandimwe? Baranditse ngo ngo buri wese muri twe afitemo paje yo muri cyo gitabo cy'ubutabera bw'Imana cy'ubuzima bw'imibereho ya buri we. That part contains every particular of our history, even the hairs of the head are numbered. Bango muri ayo mapaje ari muri icyo gitabo cy'Imana, buri wese afite amateka ye. Ipaje ivuga amateka ye igenza ite? Irimo. Buri wese afite ipaje ivuga amateka ye, aho wagize integeke, ngo ku buryo n'imisatsi yo ku mitwe yacu ibaze igenza ite? Ndabona weho umaze kugira myinshi.
wabona afite imyaka ingana utyo utaramenya umubare w'umusatsi wawe? Ese uzi kubara? Wowe ufite umusatsi gungana iki? Ugiye gusaza utazi umubare w'umusatsi wawe, uzi kubara amafaranga? Ngaho nawe tubwire umurushe, ufite umusatsi gungana iki? Ngo Imana yandika ibyo dukora, niyo misatsi igenza ite? Ku buryo uvuga ngo nje ngwaho naramiye ngo mbe ngo byamenyekana. Ubu ufite n'icyo utazi kandi ari umusatsi wawe. Ngaho dukora umushinga tubara umusatsi gumwe, turi benshi hano, duteranire ku mutwe gumwe tubare vuba. Twabishobora? Ntabwo twabishobora. Ariko imisatsi yo mwizacu ngigenza ite? Irabazwe bavandimwe. Turi mu minsi y'imperuka kandi Yesu aragarutse. Mbabwire ngo iyo baducira umugani w'umubibyi baba bakeneye gukuza itorero, bagakuza intekerezo za buri wese kugira ngo buri wese amenye aho ahagaze. Kuririmba no kubwiriza ni byiza, no gusenga ni byiza, no gukora amavuna ni byiza, no kuba kwicumbi ni byiza, no kurarika abantu ni byiza, ariko ikibabaje kuruta byose kandi kiza kurutaho ni ukurarika umutima wawe. Kurarika iki? Kurarika umutima, ntuba umushyitsi kumukiza. Oya rwose ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza. Igitabo cya 4 cy'ibihamya paje ya 43 hari icyo banditse ahangaha. Muri iki gitabo harimo iri jambo nshaka gusoma cya 4 cy'ibihamya. Baranditse ngo I have been shown the condition of God's people. Neretswe inyitwaro y'ubwoko bw'Imana. Neretswe inyitwaro y'ubwoko bw'iki? Uko abana b'Imana bifashe, uko abana b'Imana bameze. Kandi inyitwaro y'ubwoko bw'Imana tumaze kuyibona. Bavuze ngo Biblia yasohoye imbuto. Ni Yesu umucunguzi w'abisi, niwe wazanye ijambo, niwe wazanye iki? Niwe butumwa bwiza, niwe wazanye ubutumwa bwiza. Ashira ijambo ryo gukiza mu isi, mu itorero. Turaboneka turi abagabo n'abagore bari mu madini agenza ate atandukanye. Uwo zitaguye mu nzira asaguye ku kara. Iyo ni shebo, ni condition du peuple de Dieu. Inyitwaro y'ubwoko bw'iki? Bw'Imana. Uwo zitaguye ku kara zaguye mu mahwa. Zaguye mu ki? Aho umuntu abyukira mu soko agacururiza ikizibaho. Ntashobore gusengera mu gwere ataragenza ate, atarabona ayo mashono. Amahwa agenza ate, araziniga. Ubu umuntu akaba afite isaha nabiri, akaba afite agatelefone hakariya kari hariya, ariko nta Bibiliya agenza ate afite. Ibyo bibaho ni condition. Baranditse condition of God's people. Inyitwaro, imiterere y'ubwoko bw'Imana. Se basabate abo bakobwa, abo basore, abo bagabo, bagore basabate nk'ubwoko bw'Imana. Ese tamberanse ko yigishijwe barayigira nibirebi simbizi. They are statified, Testimonies book 4 page 43. They are statified by the spirit of the world. Bamaze guhumanywa n'umwuka w'isi. Umwuka w'iki? Niwo umaze kubirundurira no kubatwara. They are denying their faith by their works. Barahagarara bagahakana kwizera kwabo binyuriye ku mirimo bakora. Binyuriye ku byo bagenza bati, binyuriye ku byo bakora. Barahagarara bagahakana imirimo yabo binyuriye ku bikorwa by'abande byabo. They had, I was pointed back to ancient Israel. Nongeye gusubizwa inyuma mu bwenge, nongera kwitegereza Israeli ya kera. They had a great light and exalted privileges. Yet they did not live up to the light, nor appreciated the advantages, and the light became darkness. Nongeye ngo Israeli ya kera yari ifite umucyo mwinshi cyane n'amahigwe menshi, ariko ntabwo bitaye ku mucyo Imana yabahaye. Habe n'amahigwe Imana yabahaye ngo bayiteho. Mazuwa icyari umucyo kibahindukira umwijima. Cyari umucyo kibahindukira iki? Kibahindukira umwijima. They walked in the light of their own eyes instead of following the leadings of God. Leadings of God. The history of the children of Israel was written for the benefit to those who live in the last days, that they may avoid following the example of unbelief. Banditse ngo nani biriya by'umucyo
ngo Isirayeli ya kera bo bikurikiye umuco wo mu maso habo gusa nk'uko babyumva, uko bagenza bati akarya uko abyumva, agakora uko abyumva, akagenda nk'uko abyumva, nta kindi gusa ngo amateka y'Isirayeli ya kera icyo yandikiwe twebwe ababayeho mu minsi ya nyuma, mu minsi ya ryari, mu minsi ya nyuma ni twebwe yandikiwe. Dushira iherezo into babanza Bakorinto ba mbere, reka turebe, yego igice cyaho ca 10 umurongo wa 6. Ariko ibyo byabereyeho kugira ngo bitubera akabarore, ngo tutifuza ibibi nkuko babyifushije. Nuko rero ntimugasenge ibishushanyo kuko bamwe muri bo babisengaga, nkuko byanditswe ngo abantu bicajwe no kurya no kunywa bahagurutswa no gukina, bicajwe no kurya no kunywa bahagurutswa no kugenza no gukina. Ibyo byabereyeho kutubera akabarore. Ku Bisirayeli ya kera yarahamagawe n'Imana kuva 19:5 Imana yavuze ko Isirayeli ari amaronko yayo, ko ari ubwoko bwihariye, ko yabutandukanije n'isi, ko ari ikubitiro ryayo, bari abantu bera kandi bateye ukwabo. Ariko bitewe no kutita ku Imana yababwiye, Imana yagenze gute? Yababwiye neza byatumije benshi bashirira mu butayu ntibashobora kugera i Kanani. Hano aratubwiye ngo buryo ubwo baheze mu butayu ntibagera i Kanani, na benshi birashoboka ko mu itorero baba barimo, ariko bitewe no kuba basimbirimo bakazahera mu butayu ntibagera i Kanani yo mu ijuru. Bibereho kugira ngo bitubere iki? Akabarore. Twebwe dusohoreweho n'imperuka y'ibihe, ibirunga bikaruka tubireba, inyanja zikabira tubireba, amazugu akabira tureba, umuntu bukagoroba yari umukire bugaca yakebye, yakenye, bukira wari uri iwawe bugaca wabaye impunzi, bukira wari wujuje bugaca udafite naho kurambika iki. Mbega ngo byakagombye kutubera akabarore bantu b'Imana. Hepfo umurongo uravuze ngo kibabaje abantu bicajwe no kurya no kunywa bahagurutswa no kugenza gute, bahagurutswa no gukina, ku buryo ujya ubona abantu bibereye no mu migaryo, umuntu agakererwa akica isabato ngo ariko ngo niwongera ngo kuja ngo uradukeza ngo tuzaguha umugayo. Iyo migaryo ntabwo ijya abaho, ngo ariko ngo tuzaguha ngo umugayo. Ntabwo Imana yikora guco. Iyo cyakozwe kiba cyagenze giti, kiba cyakozwe, kandi iyo cyanditswe kiba cyagenze giti, kiba cyanditswe kivanwaho nuko nyiracyo cyihanye, nta kundi. Hepfo barandika ngo 8 kandi ntimugasambane kuko bamwe muri bo basambanaga bigatuma hapfa abantu inzovu 2 n'ibihumbi 3 ku munsi. Ntimugasambane, abasambanyi bariho kandi banariho. Umurongo wa 9 kandi ntimukagerageze umwuka w'Imana, kandi ntimukagerageze iki? Kandi ntimukagerageze umwami wacu kuko bamwe muri bo bamugerageje bakicwa n'inzoka. Kandi ntimukivovote kuko bamwe muri bo bivovose bakicwa n'umurimbuzi. Bakicwa n'iki? Tegawe ngo tuzazira ngo no kwivovota. Nyagasana dufashe muri uyu mugoroba. Umugani w'umubibyi ni wo kutwereka ipica yuko itorero rimeze, no kukwereka ipica yuko umutima wawe ugenze gute umeze. Mbese mpagaze nte? Aho mu mutima wanje ntabwo waba ari wa murima w'imbuto zaguye mu nzira, se ntabwo haba ari akara, ntabwo byaba amahose yarazimize. Ese hari umutima wanje waba ari wa murima w'ubutaka bwiza. Imana idushoboze kugira ngo buri wese yisuzume, yisubireho. Yesu naza tuzahabwa ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu.